urukundo n'amafaranga bihuze twumve na hantu byahurira none se kuki bari yo mushaka ukunda amafaranga cyane nta urukundo se cyuzuko nawe wabyibagiwe amafaranga z'imbere urukundo babiteka ntago nigeze babiteka muki urukundo se ntago mbizi hari n'ahantu uziwe bagize barwa nko mu mazi urusimbura isukari urukundo ni byose isukari igurwa n'iki sigurwa n'amafaranga wari unyine se wafata mu karungu ushyire mu rukundo umwe ngo uyu ngo umwanzi uramuseke ayo marabara yazakuramo ngewe ngo mfite boyfriend amuza profile amuraza state nge sheri no kumuduca imbeba habaye ifoto yayo ako kantu bakanote hasi no ku muti wa sumo ya panya haba hari ifoto yayo kabisa ibaze ifoto iri kunyine ku kintu kiri buna yice hariho n'ifoto yayo nyine ndabite kugira ngo umuntu nkawe nyine yase neza nitandukaniro nyine y'uko nko gisabune imwe n'ibyomba by'iwacu ni ukuvuga ngo umuntu wo gisabune imwe n'ibyomba by'iwacu ngo umukobwa azakunda umuhungu umukene aho ngaho aba ari urukundo rwa nyarwo true love ubundi se umuhungu w'umukene n'umeze ate nshaba arahari ni ukwisayidira Eh. Ubwo rero umuntu wanjye nahise nkufunga amenya ko abagabo bisayidira nyine rega kugira irari ni kimwe no gukurikiza iryo rari cyo ryagutegetse ni icya kabiri yego nawe urarigira rega nta muntu utagira irari ahubwo uburyo umuntu abana naryo rero nyine bo bararigira nicyo bararikiye bakagishyira mu bikorwa ariko icyo gihe nyine ngo aba ari ukwisayidira none se riri ari uwaguha urufunguzo rufungura imfunguzo rufungura ingufuri zose zose yuwe nayo ifungura nuwaguha ingufuri ifungurwa n'imfunguzo zose wahitamo iki ingufuri wampa urufunguzo rufungura ingufuri zose yego niwampa ingufuri ifungurwa n'urufunguzo urwo ari rwo rwose aba yari njye ugiye kubihitamo njyewe ari njye nafungura ingufuri zose umutipe yashyize akavideo ari gusomana n'umukobwa nyine yamusohoye imibere rimwe arimo arakumoko ari gukabakaba ku moko ye bari no gusomana nda wasanga barabyemeranyijwe ariko ntago ari ibi nibyo ribu ihora ivuga mu mutwe ibi nibyo ribu ihora ivubwira abantu nibyo nasirana n'urukundo Yes, reka mbasuhuze kandi mbaha ikaze mwebwe bakunzi ba Five Generation TV Show. Turabakunda cyane, turagarutse. Amazina yanjye ni Jerry nk'uko bisanzwe mugiye kubana muri iki kiganiro. Ntago ndi njyenyine imbere yanjye ndi kumwe n'umukobwa mwiza bamwita Rihanna. Rihanna. Kramer. Umeze ute? Umeze bon. Namahoro cyane. Namahoro. Ndi kukubona urasa neza pe. Urakoze cyane bigenda bite kugira ngo umuntu nkawe nyine yase neza bamwe bavuga ngo ni ibishoro abandi ngo ni amakoruta abandi ngo bagurishije amasambu y'iwabo abandi ngo ni ukubera ngo bakoze ipari bicamo iri ni itandukaniro nyine ry'uko ntago isabune imwe n'ibyombo by'iwacu karabaye ngo ngwiki ni itandukaniro nyine y'uko nko gisabune imwe n'ibyomba by'iwacu ni ukuvuga ngo umuntu wo gisabune imwe n'ibyomba by'iwacu ya tubwire umuntu wo gisabune imwe n'ibyomba biba bimeze bite ariko nyine ni ukuvuga ngo ntabwo makanye ndakwiye isabune ntayoza urabona hari ukuntu iwanyu mama ufite isabune niyo mufurisha niyo mwogesha amasahane niyo mugira ute ugasanga nyine nawe niyo ugiye koga ntabwo rero nyine harimo itandukaniro no kuba nyine hari isabune yabugenewe ko ari iyo koga kuko hari isabune zabugenewe ko ari izo koga zitafura cyangwa ngo zogeshwe ibyombo rero iyo sabune rero niyo y'umwihariko nyine yego ni ukuvuga ngo biba byaraciyemo nyine oya ntabwo bivuga ngo byaciyemo hari isabune yo koga hari isabune yo kumesa hari isabune yo kugera gute yo kumesa imyenda zitandukanye yego ariko nyine bivuze ko
nyine hari aho bavuye hari kicyo bavuye mane n'ikindi wagiye nibyo ndi kuvuga nyine hari biba byarakunze isha niyo bitakunda wakisobanura rega gukunda nibyo ngibyo none se ubwo akushobora no kuba hari zahenda nago isobanura zose zihenda ntabwo nange navuze ihenda navuze idahenda ariko nyine niyo yaba ari yayindi ukayikatamo ibice ku buryo buri yose igire wapi Oya ufite kugura naho bitandukaniye nyine n'ubwo ufite ufite kugura umuti w'isabune ugakataho kokoga ugakataho koko iyo gufura niyo koze byombo ubucyoga isabune imwe n'ibyombo by'iwawe oh yes wallahi Lili umeze gute rero meze bon eh ndi kubibona kavura ka kugezeho namwe sha imvura yo ni danger kabisa cyakizu ki wawe ni sawa ndabona ndaza kwimukarega nkateramo amazi hakujyanye ama oya ntago yanjyanye ariko nyine bukonje nyine kubera mona batoburanye n'amabati bitabi yumva buko se ugiye gito ntuzamamagara umbwira ko none uri kureremba ejo y'amazi reka ayo mazi ntago azangeraho Lili tubwire rero ntago wancubije neza nabyumvise ariko harimo ubundi kugira ngo use neza ninde ubigiramo uruhare ninge ubigiramo uruhare oya ntakono ubona ugiye kunzimuza oya ntagari kukuzimuza rega no kugira ngo tugire inama abandi bantu nabo bisobanukirwe ntibakoga isabune imwe n'ibyombo oya wari ako kantu nyine ko kutoga isabune imwe n'ibyombo byiwanshya byiwawe ko niwe ukagira mu ruhare yego nakisabune umuntu ayigurirwa arayigurirwa hanyuma ibindi rero ku mafime ku maherena ya zahabu utaneranye n'abantu inarisha ikanzu nziza cyane nyine uruhare ninde rugiramo umushoramari oya ni ukuvuga ngo ibyinshi mba nabigizemo uruhare ako nyine iyo ufite na boyfriend nubundi rega abantu ubigiramo uruhare n'so boyfriend yabiguha gutyo gusa nta ruhare wabigizemo yego gute ko yakagukunda nyine ariko akagukunze gute nje se ubuko nta urankunda ngo abime nzagukunde se nange uje ubima ntandukane no koga isabune imwe n'ibyombo mbwira abakobwa mukunze gushinjwa yuko muvuna abasore kugira ngo mwemere urukundo rwabo banza kureba ikofi ahagazeho kuntireshya yego nta musore utagira ikofi ariko burya amakofi aratandukanye yego cyane ko nyine hari n'umuntu ariko nyine hari gihe usanga umuntu yari pashe muremure kwipasa muremure ni gute nyine ugasanga nyine uri gushegera ikintu udafite ubushobozi cyangwa uri gushaka ikintu udafite ubushobozi ubwo uri gushaka umukobwa mwiza utabasha kumubeshaho yego cyangwa nyine uri gushaka nyine umukobwa mwiza kuko hari byinshi kuri byagukuruye kandi nyine ntufite ubushobozi ni ukuvuga ngo ngiye nimba usanze nsa neza nambara neza haranira ko noneho bya bintu wansanganye byikuba bikarushaho tubwire ibintu byinshi ubwo uri umukobwa urabizi cyane ibintu bituma umukobwa agaragara neza umusore aba agomba kugeramo uruhare abasore niba navuga ati ngiye gukunda runaka aba abizi abyitwararike uzi nk'umuhungu ukubwira akagukunda cyangwa usa nk'aho hagukurikirana umaze gatatu utoga cyangwa utisiga yego ntabwo uwo muhungu yaba akikureba akureba kwa nyine usa neza uragaragara neza ikintu cyaba kumbera abakobwa akenshi dusa nk'aho twitaho yego ni imisatsi ni inzara wenda sinajya kuri makeup kuko ntabwo ariko abantu benshi bakoresha bivuge byose nta kibazo ariko nyine nzi ko ikintu cy'inzara n'imisatsi n'amavuta wenda no kwambara neza tubihuriraho turi benshi yego rero niba usanze nisukisha nyine urwo ni uruhare rwanjye narugezeho ku giti cyanjye noneho haranira yuko bya bintu nyine byaba byiza kurushaho none se nimba nsanze usanzwe ubyikorera nkabanje nje none uje urivaze se uraje ngo ngutunge wewe ururabunza ntabwo ari ugutunga undi ni urukundo tu urukundo se rurahurira hehe n'ibyo byose uvuze urukundo rw'iki gihe ni danje urukundo wenda rurahari hehe nyine hake nyine ariko ngiye urukundo ni ukuvuga ngo dukunda ikintu akenshi tubona mwebwe nk'uko nyine none se ntukunda amafaranga hari uyanga se none none se kuki ugiye kunkunda kandi nta nda amafaranga ngewe uzi kugira ngo umukobwa azakunde umuhungu umukene
ahunga rugo abari urukundo rwa nyarwo true love ubundi se umongo w'umukene numeza ati shabara hari nyine nde sinzi bambwire ndeta nkubwira urugero numeza ate umeze nkanje oya nagarumeze ngawe yesu siko banga ngo bakine bakundwa nabanyina cyane pe mama rankunda oya nabakobwa turahari dukunda abantu nyine mu bushobozi bwe ariko urabizi ko nyine nda nagiye kurondora ngo umungu umukene ameze ate cyangwa oya bitubwire tubimenye oya barahari nyine barahari ndabyumva naba bakire barahari ni kuvuga ngo abantu bafite ukuntu batunze ibintu bararutana weho gere ushaka gukorera igihumbi cyawe ku munsi ukumva kirakunyuze nti nka miliyoni kuri wowe sibyo yego hakaba nundi winjiza n'ijana ku munsi uri kumva ubwo ibyo ndabisanisha mbijyane kuri ako kantu uvuze ko kunyurwa hari umusore uhasheri w'igihumbi akumva aranyuzwe akumva aranyuzwe ubwo wowe ntabwo unyurwa rero wowe yangenda nyurwa none se Jewe urukumva harabo ndakubariza rega ubu ni nka ndi kubaza abakobwa bose kuko nkubonye ndi urabahagarariye nge n'ubwo mbahagarariye abasore aha nge n'ubwo mbahagarariye nge ndi ndajya nivugaho cyane kuko ni nge wiyiza reka kantu kubukene niko nuririraho kuko nakakumva ubukene se nagaba ngo bakinye bahari ukennye numeza ate kugira ngo tubyumve neza numeze nkaho bwira abantu ntago ndi kugaragara bameze nte yumva gira rakenye mbwira nyine mbwira ukuntu meze babwira ukuntu meze oya babwira riko uti umusoro ukennye numeze gutya numeze gutya numeze gutya ushatse kumbwira ko umusoro ukennye adafite access ku rukundo oya ntago icyo kibazo ariko nkuvuga ngo nyine hari igihe umuntu arengera gute nyine ugasanga umuntu atuye muri dobandi agiye kwikuririza umwana wa nyarutarama mu bipango urumva urukundo rujya urushaka penda byemera ushobora kujya akabyemera cyangwa anabyemera ariko ugasanga nyine icyambere aba bebe dukunda gusohoka icyo ni kimwe seje uzaza utabasha no kunsohokana ntago abantu bose nagakobwa si tumeze kimwe byarije nakuva kunjyana ku mpande tukajya kwirira ibiraha bimpagije ni icyo ngicyo nagira ngo mbwire gusohoka ndabyumva hari no gusohoka tukajya kureba indabyo cyangwa kureba imodoka yego hari wabihagije mbwira uti abakobwa njyewe bakunda gusohoka aha naha tugakora ibi n'ibi n'ibi gutya na gutya ubihe detail zose no icyo gihe rekekare nivuga kuko ntago aha ntacyo reka tukuvugeho umva urabifanye reka ntago ndi bwivuge byose hano hari nje waba no bonye n'umuntu ugukunda ko se iri yanze umana yanjye ntago umuntu nkunda se kirakizo nabonye ubamo n'imodoka n'ibibazo ukagine uzuko uzatuma ibisambo bizantega bizagutega bigukuheze sekirita bakubita bazaca he reka nkubwire ngiye nkunda gusohoka nihereyeho sibyo nkunda gusohoka ariko nubwo nkunda gusohoka nkuvuga ngo icyo gihe ngewe wa muntu naramukaje agutereta antereta nkasanga nyine ubwo bushobozi atabufite kuko nyine ninjye wabyemeye mfite n'impamvu namukunze ubwo nyine nzabyipevera menye ngo nimba ari njye uzajya umusohokana musohokane menye ngo nimba ndemera gupfira muri nyagasani nyine gusohoka nkabireka menye ngo sinsohoka urajya uragenda ungeze ahantu neza neza nashakaga uzabyipevera uyakuye he kandi ari we waruteze ko ayaguha uzayakura he nose sinkora ukora ye urakora nyine ariko se uzisohokana nawe umusohokane cyangwa harimo atahazamo umusohokane harahita hazamo baba papa babatera nkunga b'urukundo rwa bamwe ngiye baba papa babatera nkunga n'ubwo babona ikintu bampaye harimo abagabo bafite amafaranga witonde nyine ayo mafaranga ni ayawe urumva harimo abavuga bati nta mafaranga mfite ariko mfite umuntu hariya w'umuterankunga akagenda akagwa ya mafaranga aguhaye ukaza ntago mbizi ahubwo uri buze kutubwira ukaza ukatsa asheri wawe umufite uzi ko nta kazi afite nta kantu afite kamuha akiyatsa akagura udusitire akagura agakweto mugasohoka urumva uramukunda ariko wa musaza ntimuzagendana nawe ntazakwemera ko muzagendana n'uzu twaba tujyanaye ko twaba dupfana amafaranga aha si wumva se naberega bari kubyumva abantu bazi ubwenge oya nyine kuko nyine hari abo ndi kuvugira nanjye hari abo ndi kubariza ehe abo bantu ndi kubariza rero ako si urumva ahubwo umuhungu yaba atari umunyamahirwe
Yego. Sinagwe yabaye neza. Ako giye kankubaza ikibazo. Ubaka kanya. Niba ushaka kwa wambara ipantaro imwe. Yego. Guhera kuwambe kugeza kuwundi wambe. Bibahorega n'ubuzima. Sibyo? Yego n'ubuzima nyine nanyu ndi ukabona umukobwa noneho zagikubwira ati sheri wanje ndi kuva mu kazi ngo dorire mu mugi. Ubwo umukobwa uzamwanga ngo ujye cyangwa ujye kubariza amafaranga yakura hehe? Ndangire se sha uwo mukobwa. Barahari se heka nta ngwino karibu kera baravugaga ngo ba mama bashuga mami ntago babaho ahubwo shuga dadi bo babaho ndabizi sha bashuga mami babaho nukuri ha reka reka ahubwo ko mbazi bakanya kubera imugasabye ababyeyi nta izongeso n'izabagabo oya akenshi izongeso n'izabagabo nabo nokwandavura nge sibambwiye se ngabagabo byita kwisayidira ngo ninsayidira ntago ari ingeso niko bambwiye ari umuntu wabimbwiye ikagira inkoro yarakubwiye ngo musayidire oya nge umuntu wabimbwiye ngo mweka musayidize oya nagara umugabo nge narivugiye ngabagabo bagirira ari barambwira ngo na mugabo ugirira ari ati ni ukwisayidira ubwo rero umuntu wanjye nahise nkufunga amenya ko abagabo bisayidira nyine rega kugirira ari ni kimwe no gukurikiza iryo iryo rari cyo ryagutegetse ni icya kabiri yego nawe urarigira reka nta muntu utagirira ahubwo buryo umuntu abana naryo rero nyine bo bararigira nicyo bararikiye bakagishyira mu bikorwa ariko icyo gihe nyine ngo bari ukwisayidira eh none se riri ari uwaguha urufunguzo rufungura imfunguzo rufungura ingufuri zose zose iwe nayo ifungura n'uwaguha ingufuri ifungurwa n'imfunguzo zose wahitamo iki ingufuri wampa urufunguzo rufungura ingufuri zose yego ni wampa ingufuri ifungurwa n'imfunguzo n'urufunguzo urwo ari rwo rwose aba yari njye ugiye kubihitamo eh njye wari njye nafungura ingufuri zose kubera iki se nyine nafungura ingufuri zose eh genda gufungura ndumva byaba ari sawa bantu bafite imfunguzo master kini hatari urumva atari byo ubundi abahungu bakunda kwibaza bati ni iki kizakubwira ko umukobwa gukunda by'ukuri kuko abantu bataye umutwe ni iki cyakwereka ko umukobwa agukunda cyereka imena abamabanga y'abakobwa kumwe muba muri hirya muvugana njyewe uzise nsika abakobwa twe turakunda tugira urukundo pe buri yese ni ukuri umukobwa arumva nuko mutajya mutwizera mwumva ngo turabatendeka kwako muzi ko mubikora muzi ko nako tubikora ariko njyewe nzi ko umukobwa ugukunda byanyabya gukunda atari ibintu wamuhatiye atari ibintu wahatirije ese birashoboka ko wahatiriza umuntu yego hari umuntu ukubwira hari n'umuntu ubwira ati njyewe mfite boyfriend ngo nta kibazo nshaka mbe ndi uwa gatatu ngo njyewe ngo nzazamangane nabo ngo ubwo uzavamo azagenda yego barahari nk'uwo muntu aba yahatirije urukundo yego ariko nyine nimba ari muri wa muntu nyine wabwiye ati ndagukunda ugasanga worose wabyukaga n'ubundi yego mugakundana shana ukuri abagukunda kugatugira urukundo aba proud yawe aho ariho hose ikintu nyine kizakwereka ko agukunda ibimenyetso ubwo biri butuganishe n'ibizakwereka ko atagukunda ku buryo ubibona atabikubwiye kabibonera mu bimenyetso hari uwigeze kumva kumbwira ngo abwira mugenzi wanjye amubwira ati kuba utampostinga biba bimeze bite mbabara udatuma nturika nkavuga ikintu oya kivuge nyine niyo mpamvu uri hano ntabwo ngiye kubashwanisha n'abakunzi banyu ariko nyine guys ntuzishuke ngo umuntu yagupostinze kuko no ku muti wica imbeba haba ifoto yayo bivuze ko umuntu ashobora kugupostinga ariko behind urukundo ruhari nkwa kundi nyine wumva umuntu avuga ngo uyu mungu umwanzi uramuseke ayo mara barayazakuramo ngo mfite boyfriend amuza profile amuraza state nge sheri no kumuduca imbeba haba ifoto yayo ako kantu bakanote hasi no kumuti wa sumo ya panya haba hari ifoto yayo kabisa ibaze ifoto iri ku nyine ku kintu kiri buna yice hariho n'ifoto yayo nyine ntabyumve wowe ukundanya n'umuhungu ntagupostinga wabyemera nampostinge ni uburenganzira bwe gute yampostinga atampostinga
uburenganzira bwe wasanga wamuzengereza postinga postinga nshyira stati hari n'abahidinga mukireba na mwembi mwewe nabo mwenyine muri babiri ntose nyine umva waba uri kurwana n'iki mana urukundo ruba mu mutima rukagaragarizwa n'iki nyine mu mutima ni hamwe inyuma inyuma abakobwa duteye bitandukanye hari uwumva yuko mugomba gukundana mukagi wabo akakwerekana muri famiye kugira ngo yizere ko umukunda hari n'undi ngiye kunyereka inshuti za byonye biba bihagije yego nkamenya abantu bawe ba hafi ku buryo anagize ikibazo umenye uwahamagara yego nkamenya hatuye nkagerageza kumenya bimwe mu mabanga nyine avuga ati aya ni amabanga yanjye ubwo ikitwa ibanga ni igiki nyine hari Jeri hari kintu ugira kiba muri wowe ukumva ko nta n'undi muntu wagisangiza ari icyawe wenyine iryo ni ryo banga nyine igihe nari kubwibwa ntago rikiri mu gihe wari imbwira ngo rikiri banga ariko wari bimbwiye kwa ko nyine unyizeye kare kicana nibwo ntago rikibarirwa kuri wowe shayi banga nje ikintu nitaka ari banga kuri njyewe hari ugiye umuntu akubwira ati umva umutima ndumva ugiye kumeneka ngo ino nkubwire ukamubwira so kuki wumva ko ibintu byakunaniye kubika njyewe uzabimbitse ukabinyikoreza bikemera icyo gihe nagazaba ari umutwaro rega especially njya mbibona ku muntu mukunda rega agomba kwikorera imitwaro yawe ye imitwaro yawe mukundana niba ubabaye nyine abimenye ko ubabaye nimba ukennye abimenye nyine ko ukennye nyine agukure mu bukene are ye aho kubera iki mbabarira umpurize iki kintu urukundo n'amafaranga urukundo n'amafaranga bihuze twumve na hantu byahurira none se kuki bari yo mushaka urukundo amafaranga cyane nta urukundo se cyuzuko nawe wabyibagiwe amafaranga z'imbere urukundo babiteka ntago nigeze babiteka muki urukundo se ntago mbizi hari n'ahantu uziwenda bagize barwa nko mu mazi urusimbura isukari urukundo ni byose isukari igurwa n'iki sigurwa n'amafaranga wari unyine se wafata mu karungu ushyire mu rukundo umwe ntabwo nzahantu ruri urukundo urukundo n'amafaranga ni ahantu bihuriye urajyanye mbere nk'aho ndavuga ngo ugafatanya ibintu ngo bijyanye n'ibintu by'amafuti ubu wakwemera ugakunda umuntu ufite amafaranga urukundo rwo rwazaza njya numva ngo pfa kwemera ngo urukundo ruzagenda ruza gake gake ntabwo uzi umuntu batera inda umujama akamubwira ati reka reka njye sinabana akamubwira ati umva nubwo atagukunda upfa kugenda genda mu bantu umuhatiriza bizagera urukundo ruze koko se nimba ruze ntabwo mbizi ko ntabwo byambaho wowe mbwira umuntu umubonanye ubushobozi runaka amafaranga tujure yandi yo kuzakujyana muri salo yandi yo kuzagusohokana ariko akwimye umunezero yiriwa guca inyuma azanye abandi bakobwa iwawe wabyemera no ese undi ko yewe cyangwa nawe aho kuririra mu biryo ngo waririre ipari naseka yego wabimenye naseka nkubwire mwaba mukundana akuzi ko mwakoze inama mwaba mukundana mwaba mubana uri kumva ni hahandi n'undi azaguca inyuma umugabo utisayidira ni umwe ku ijana umwe ku ijana ariko njye wangaburiye nyine icyo ngusaba cyose nakibonye genda n'ubundi uragaruka nuzi ko utabigende ngo uhereyo uragaruka n'ubundi uragaruka n'ubundi cyangwa nawe yaciba umuso ugaciba uburyo tayari mukazahura muje kubyuka mwese oya ntabwo nakora nk'ibyo akora kuko twatunganyije ubwenge mbwira ingeso utakwihanganira ku mugabo ari umugabo ngewe umugabo wankubita uwo nguwo we namutera ipasi nyumvire abantu dufite ari hose nyine si umva yumve ko yego azagenda ahere ku wa mbere ageze ku wundi wa mbere agenda go ahead pe yego ariko kuvuga ngo urankubise nuko usanga nakubambiye amashuka nayabambyemo imigozi nkakuzika nkwiterera ipasi nese ubwo urumva umwaba mutane he wa ribira gutegereje ahita gufunga yaba itaramufunze se amondagura oya kuko ukubita ni kimwe buri wese yabazwa ibye nanjye nabanza nkamushyiraho sidija kuko azajya avuga ati kabisa yewe we lady abakobwa ni bamwe mu bantu bari gushyirwa mu majwi kuba bari gukunda amafaranga ku rwego rwo hejuru bituma bishora muri zimwe mu ngeso mbi aha ndagaruka ku byo umuvugizi wa Ribu Beats yari yatangaje avuga ko hari ama YouTube channel amwe
avugirwaho ibishego kandi n'abantu bambaye nabi urukoza soni icyo kintu kivugaho iki wenda nta mwanzi w'amafaranga ubaho cyane ko nyine hari n'umuntu uvuga ati natanga ibyo mfite byose kugira ngo ngire icyo mbona cyane yuko hari n'undi bawumva ko nta sana afite zo kwambara ubusa atari kumbona amafaranga yego reka turebe iki kintu muri societe kwambara ubusa kuvuga ibiteye isoni kwiyandarika nk'umwari w'u Rwanda ngiye tudashingiye ngo nda ku gihugu cyacu ko nyine uwo muco atari mwiza nta nubwo ari byiza pe nta gaciro karimo kugera gute bisobanure nyine abantu babyumve badakurikiye umuntu abantu bajya kuri YouTube bigize bashangazi ugasanga yatandaraje kuri YouTube ngarimo arigisha ngo ubuyo ngo bakora mu mimorano muza bitsina ngarimo arigisha ubuyo kinga umugore ngagomba kuganduka mu buriri ibintu nk'ibyo ngibyo nyine noneho wenda ushobora no kubyigisha ariko utiyambitse ubusa noneho bo bajyaho bakanatandaraza bakambara ubusa pe ugasanga nyine umuntu yambaye ubusa ubusa ariko buri buri ngarimo aratwika na usanga ari ukubera iki abantu batitaye ku isoni z'ubwambure bwabo ahubwo icya mbere bitayeho ari amafaranga ngiyemo mbona n'undi baramaze barwambaye kera pe ndahera kuri Jackie ndumva mwarigeze gukorana ikiganiro rimwe yego twaragikoranye wamubonye ute icyo gihe yari yambaye akabuce yego yari yambaye akabuce k'ikoboyi ndabyibuka ariko nyine hari andi mafoto ye nagiye mbona ateye isoni nayabonye ntaranakorana nawe ikiganiro pe ateye isoni nyine atari ibintu bibereye nyine umwari w'u Rwanda rwose noneho nyuma yaho nyine nkomeza kubona avuga ko bazamufunga baza ibintu nk'ibyo nyine nongera kuba nakoze ikiganiro nyuma asaba imbabazi ngo ajye kujya yambara neza ngo yikwize ariko nyine birakoraga ntabwo bikwiye pe rega si we wenyine ubwo ni rumwe mu rugero nari mfashe kugira ngo abantu bumve revo ibintu biba bigezeho kwitwaza ikintu cyitwa ngo ni uburenganzira bwanjye ni uburenganzira bw'umuntu ariko dufite igihugu cyatubyaye kiduhagarariye nyine kitureberera dufite n'umuco so rero biriya bintu nyine babikora benshi ari ugutwika ni ukuvuga ngo hari abana batureberaho aho bari kubyiruka yego nanjye ndimo ndacyari muto sibyo bariya bose babikora baranduta noneho hari ikintu cyitwa kugendera mu kigare ukaba ati kuko kana kakoze icyo ari umusitari nanjye ikintu kindagikora ego bigatuma abana bari kubyiruka akenshi nko muri vakansi abanyeshuri baravuye ku ishuri nibwo noneho uhita ubibona ko bya bintu noneho byabaye nka virusi nyine mu rubyiruko ugasanga nko ku muhanda kwa kundi nibwo umuntu aba arimo aratembera ugasanga umwana yambaye umupira ukibaza se uriya mupira yambaye niwe yambaye wonyine harimo ikindi kintu mo imbere nyine ukareba nawe ukabona birakurenze biragucanze icya mbere cyo rero bano bakuru babo babona nyine kuri social media nibo babikuraho ndagaruka ku kintu bita nubwo bavuze cyane cyane kuri YouTube ariko iyo uraranganyije amaso ukareba ikintu bita TikTok ku bakobwa usanga ari ibintu bikabije cyane no ubusa gusa ni kwibaza ariko bifite aho byavuye kavuga n'uyu muntu mbona ari igikoresho cya satani si gusa nyine umuntu arikingirana mu cyumba cy'akambara ubusa pe akabyina ibintu ukipfuka mu maso aho byavuye sibyo ibyo bintu bitangira kugaragara byagiye bigaragara ku ma YouTube noneho kuri TikTok rero wa mugani hari umuntu avuze uti ngo hari abantu bafite imana zo gukoresha TikTok itaraza bari bafite izihe mpano ubwo ntaza wa mwuga nyine noneho wo kwambara ubusa no kugira ute bakoreraga kuri YouTube niho bawimuriye umuntu ajya mu cyumba wa mugani akikingirana akambara ubusa akamansura ubundi agahita ashyiraho ntibikoze isoni wenda YouTube yo kubera regulation ifite hari ibyo abantu batemererwa gushyiraho bitewe na n'uburyo abayikoze barimise ibintu biri nudity yego
mbona iyo basa kwibesha ntibabishireho abantu bari kwambara ubusa buri buri kubera ko nange hari ibintu mbona kuri TikTok ibikande ejo bundi nari ndi kureba kuri TikTok ako kantu sibye ko nagasibye nimugoroba ariko nari ngafite muri phone ariko ko hari umuntu nagahaye ndaza kugakwereka karacyariho mbona umuntu umutipe yashyize aka video ari gusomana n'umukobwa nyine yamusohoye imibere rimwe arimo arakumoko ari gukabakaba ku moko ye bari no gusomana narakabonye yafashe selfie gutya yafashe gutya narakabonye hari umuntu wagashyize ahantu ku rubuga kuri space ati murebaho isigeza nagafuyeho nshaka kugashyira kuri group nabonye basa nk'abirabura shobora kuba ari muri ibi bihugu bya shobora kuba ari muri Kenya Uganda Tanzania hafa muri ibi bihugu ntago bavugaga ari kubona ko ari hafa sinzi nimba ari abanyarwanda cyangwa ari abakiri ariko narakabonye numva ubwo buranyishe barasomana akajya kuramo ibere akajya akabakaba inkomoko ndavuga ati nk'uyu muntu arangije yandikaho ngaramukunda ndibaza ukunda umuntu ute ukamushyira ukarubanda bingana gutya ibintu birarebwa hafi n'isi yose nguramukunda asanga barabyemeranyijwe ako ntaga ari ibi nibyo ribu ihora ivuga injije mu mutwe ibi nibyo ribu ihora ivugira abantu nibyo bizirana ngo rukundo nimbaze nkubaze rurana ngo rukundo cyangwa abakoga hari ahantu tujya nyine umuntu akagutwara ubwenge ukamera nk'injije wabyemera ko biriya je ni wabo nkunda kajana cha sinzi niyo wanyishye amafaranga azantunga ubuzima bwanjye bwose ntago biriya bintu nabikora ashobora kuba yarayifashe wenda yego ariko atazi icyo azayikoresha oya biriya byo birarenze birakabije ibaza ariko ugakura ibere ryanjye ukarisohora ukajya ukora kumoko kirirange hafi aho bahanishije umubebe arimo araseka akajya areba muri kamera agaseka ndavuga ati mana we hari nakandi nabonye bicaye mu gutya kwa kundi mamwicaye imbere ye y'urugi gushya akajya yinjiza mino kimwije posha bashyira kuri TikTok inama ku bakobwa n'abasore urubyiruko muri rusange rukoresha TikTok izi mbuga nkoranyambaga inama wabagira tugana ku musozo nibiha agaciro nutiha agaciro nta muntu uzakaguha ese kuba umukobwa mwiza nuko urata ukuteye nuko wambara ubusa nuko wambara ibyo byose nuko reka abantu bakakugira nuko umukobwa mwiza agaragazwa nuko yambaye ubusa ntago ubwiza umuntu aburebera ko yambaye ubusa ubwiza bw'umuntu ntibugaragara ko nyine cyangwa ngo none wambaye ubusa buri oya nukuvuga ngo nubwo ndatutareba umutima w'umuntu nimba umuntu ari mwiza cyangwa ari mubi ariko nyine hari umuntu ureba ukavuga ati uyu muntu koko cyane cyane nk'amwe abasore rimwe mama ubizi kuko iyo ugiye gufata umwanzuro wo kuvuga ngo uyu muntu niwe ngiye kugira mama abana banjye guhera ku myaka yawe wenda kugeza ku myaka 35 aho ugiye gushakira wenda nimba ariyo ufite uba warahuye n'abakobwa benshi kandi abenshi basiga bakira abakobwa ariko ukavuga uti mu bakobwa wenda nka batanu warateresa ugasanga banarenga umwe cyangwa banarenga ufite ikintu umuhitiyemo wasanze hari indangagaciro afite abandi badafite icya mbere rero ni ukwiyubaha kuko uyu muntu atiyubashye nta n'undi muntu wamwubaha uvuga uti uyu nguyu ni njye sineze kuba wowe sineze kuba n'undi uyu ni njye ku giti cyanjye sinteze guhinduka nzahora ndi uwo ndiwe umenyere uko ndi yego wiyubahe pe urakoze riri ku musanzu wawe ugira inama urubyiruko rw'u Rwanda ndetse n'abandi bose bakiri gukoresha imbuga nkoranyambaga uno musanzu wawe mwiza cyane kwambara ubusa ntago bigezweho si byiza nta nubwo byaguha agaciro rwose Lili urakoze cyane nta tundi tuntu usigaranye kuri TikTok umuntu agukeneye
turaza kugusura turebe ko ibyo tabifite cyambara busa cyokora ugira motivation speech abantu bajeho bagufollowing amazina ninde kuri TikTok mere kuri Instagram yanjye yego nkoresha umubyeyi wa Seriri TikTok wandika walidito walidito okay urakoze cyane ni tugana ku musozo niba hari ikintu usigaranye wagiraho inama urubyiruko cyangwa utundi dukots so speech motivation nk'imwe cyangwa ebyiri watubwira yes a motivation wabusigaranye wasangiza urubyiruko mere rusange ya ikintu ngiye kubabwira mu gitega amatwi mu cyumve neza ubuzima ni nk'urugamba kandi nta rugamba ruba umugambanye bamaso kandi yuke ko inseko yica ibimenyetso ikagamba ikica ibimenyetso yego nangire wowe vuga utundi twose turimo eh nkomereza naye ngeze se ubuzima ni nk'urugamba kandi nta rugamba ruba umugambanye bamaso kandi bibuke ko inseko yiciperereza ikabangamira umwanzi ubuzima ni nk'urugamba kandi nta rugamba ruba umugambanye bamaso kandi bibuke ko inseko yica ibimenyetso ikabangamira iperereza ku mwanzi urakoze cyane riri imana iguhe umugisha twizere ko naho tuzongera kugukenerera uzaza ugatanga umusanzu wawe nzawa turi kumwe